لنا شانس بس بيجي يبني أكان عزم وري أركب ما تزعلون جميل جدي أبي مودا نما مودا وهم دبريس كان مطمع واحد ولبيز نيزا قوام دا دي بس كوني قوام بيرانو عزم أنا خان مودا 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 uko ariko tuna tumwe avuze gucyo ngikora ukwe twakoze ukwe ndagishimye cyane cyamanamije iwe ubuzima bwa bose ubukuri tugira imana pe ibyo nyine navuze ni ibintu nyine byananiye bishoboka ko na nagira effort wenda nka abyimprovinga bago ntangira uyu munsi nagira effort ariko mu byukuri ntekereza ko amahoro tugira mu rugo pe ni menshi kunda amazina yanjye nitwa Serugo Benjamin nawe yitwa Chance ni madame nyine dufite umuryango Imana yatwubaye biramutse bije wenda mu bitwemereye twaririmba hari uwo mwanya ariko si cyo cyaduhagurukije bahari ikintu badusabye kuvugaho mu minota mike badusabye kuvuga imibanire yacu ariko ubundi njye numvaga abantu bakabaye basabwa nk'iyo mibanire nyine ni abantu bakuze bafite experience y'imyaka myinshi nibura bakavuga bati hari ibyo twamaze kubona mu myaka myinshi ariko uko biri kose natwe mu ahubwo hariho bigenda bituma nyine tugongana gutya ibyo ngibyo byo bijya bibaho kenshi ndetse mbabwiye inkuru yavuba cyane kandi twebwe tujya dukunda kuvuga ibintu byacu dukunda kubivuga gutyo uko bimeze nyine ni ukuvuga ngo ejo nari nagize birthday hanyuma aza kumbwira ko hari ahantu yifuza ko twicara nyine murabyumva nawe ahamagara n'abandi bantu twicara ahantu turayiselebretinga muri ubwo buryo hanyuma niho ngira ngo numviye amakuru ko uyu munsi ari Valentine's Day nta makuru ntabyo nari nzi kuko ni ibintu nyine bibiri bitambamo nyine nabo murabyumva abantu bateye bitandukanye noneho kubera ukuntu bakomeje babiririmba nijoro nkumva ngira ngo ko icyo bashaka ni uko uyu munsi twagira icyo dukoze nanjye mpita ntekereza mu mutima wanjye ko uyu munsi ndibuze kugira ikintu nkoze kubera ko babivuze nyine barabitwibutsa hanyuma rero uyu munsi ntugeze ndibagenye kugeza ubu tuvugana ntabwo namupostinze nta rurabo namuhaye maze rero umuriro uraka kandi nababwira ni true story ntabwo ari ibintu ndimo kunyura ku ruhande umuriro uraka nyine yanzamukanye mburaho nkwirwa mburaho ndeba n'ubundi urazima ni kubera amakuru n'ubundi urazima noneho ngiye kubona mbona mugenzi wanjye arimo arandeba ukuntu bisize byagenze gute arangije noneho ambwira nyine amagambo menshi ariko yandi nyine akankubita ijambo bafite ngo leta numva noneho sinzi aho ndiwe nuko rero murabyumva icyo nashatse kubibabwira ni uko no kugira ngo tuje twashwaye mubimenye ahubwo ababyeyi hano baza kudufasha tuba aha ngaha batumiza noneho tumwe mu tuntu tujya dukunda gupfa ni ibyo ngibyo nyine njyewe ubundi uko nteye iyo yangosebeje akansaba imbabazi zanjye ni aha ngaha ako kanya ariko wakangurira ngo tubireke niba tubiretse bishize turabiretse biraryamye mu kandi kanya turabiraza kubyuka bimeze gutya akambwira ngo tubireke ese no mu kanya niko yambwira ati niba nakosheje
ntakwereze ko witayeho muri ubu buryo nta rurabona guhaye sinagupostinze ariko basi menye ko nakoze ntakoze akantu keza noneho basi ndagarutse nyine mbabarira ngo tubireke abandi muze kumumbariza ngira ngo muze hano kandi none aze kumumbarira niba babiretse bishize cyangwa biza kugaruka I'm going to go to the house. Kandi umuntu ajya amenya intege nke se ibintu byo gukayarenga cyane kugira utundi wapi ntabyo ngira ntabyo nzi ahubwo numvise kare kanona arimo bavuga ku by'urukundo rukura nari nazo nanjye ndaza kumubaza maze ngo se keya umuntu atagira byashoboka ko zaza ku myaka yanjye mfite zigatangira zikaza zigahera kuri zero zigakura zikazamura nanjye mu bana ndaza kukabaza ariko ko nagahuje nyine na rwa rukundo bavuze rukura bivuga ko nanjye nshizemo imbaraga wenda kuvuga ngo rero keya kuri njye niba hariho abandi bagabo duhuje rwose kuri njyewe ni hafi ni ya ntazo ni zero hanyuma ikindi dukunda gupfa ntidukunda cyane cyane gufatanya imirimo imwe n'imwe noneho njyewe navukiye muri Congo uretse ko nabariho yavukiye noneho hari ukuntu nteye niba narabikomoye iwacu aho navukiye niba narabikuye he ntabwo mbizi ngira urukundo rw'abana cyane kandi murabizi wenda abantu bamwe batuzi hari ukuntu twabanje nyine gusa nk'ababifuje cyane tutabafite noneho imana iza kutugira neza irabaduha hanyuma njye nkabakunda ariko mu kubakunda menya ntagira imbabazi nyinshi noneho ugasanga iyo amaze nk'igihe kigufi ariko ubwo ndabizi abantu bamwe bashobora kunyanga ariko nuko navugisha ukuri abantu bamwe barahagagura avuga atari gusubira ni umugabo uriya muntu ateye ate jane njya nivugira gutyo uko bimeze kuko ni intege nke zanjye tuzagenda dufatanya agenda azimana ni ukuvuga nubwo yaba amaze igihe gito yibaruze urabona ko umugongo uba utara ariko ibintu byo kumbwira ngo ufashe umwana we yawe ibintu byo gufata umwana si ibintu byanjye nyamara niyo mufata ngira ngo ndamuhanura simbizi noneho akavugwa amufata akaruha akagira gute noneho nyuma kandi koko nanjye nabireba gutya nkabona kweri yaje ariko se imbaraga zo kumufata zirihe ntazo se wa mwari ni umugabo umeze gute ndatekereza ndi muzima meze gute ya ntako ngako rero dukunda gupfa ko hari imirimo imwe n'imwe ndamufasha ariko nkibaza niba impamvu nanavuze aho navukiye nuko habaga hariho imirimo nyine y'abadamu hakaba n'imirimo y'abagabo ngira ngo ahari ni nk'ako kantu kankurikiranye ariko ndatekereza ko ari ngombwa ko umuntu yagakosora hanyuma ibisigaye reka nawe muhe niba hari ibyo yavuga ngira ngo n'aya minota yacu irabishize reka mvuge ibisigaye ukuntu batubajije tubikemura ukuntu twihanganirana ukuntu dusobanura imbabazi nanjye aribyo mvuga ariko uyu mugabo niba ari umugabo unkunda kuri iyi si kandi umutima wanjye urabizi neza ko akunda ndibaza ko nibwo bambwira ngo ahazi umuntu kandi ndamubonye kumwe n'undi mugore wo muri hoteli ntajya nahasanga niwe ntabwo nakwemera ko niwe kandi nabonye ko niwe kuko ariko utuntu tumwe avuze gutyo mbikora ubukwe twakoze ubukwe
ndagishimye cyane cyamanamije iwe ubuzima bwose umuhe bibiri ya hectare ibi ntawe murebe umuhanira mucene bije ntago bimurebe neza kujya ahantu muri brother shop bavuga ngo bakuna abagore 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 bangamiwe Ama yine menyere by'urukundo. Iwe ntabyamenyere rero. Urumva rero zakeza nafa ngaho sheri wariye.
kenshi tujye dusokane twaje akaruka mbere basatsi twaje aha nka mbere yasokaje ubwo yasokaje none yakuye mu mutana navuye muri ntaza mu mutana niyo yigiye amashuri yose imyaka 9 yabaye mu mutana mu mutana rero nta kindi kintu bamwe amata murabizi ujya muri resitora ati noneho basi tujye muri resitora ngo turabafiyanse bakomeye kandi njye n'umunyeshigari yumva ndaremura avuga muri pillars yavuze iyo bigisha abantu bagiye kubaka mu by'ukuri tugira imana pe ibyo nyine navuze ni ibintu nyine byananiye bishoboka ko nagira effort wenda nka byimprovinga mba ngo ntangire uyu munsi nagira effort ariko mu by'ukuri ntekereza ko amahoro tugira mu rugo pe ni menshi kandi ntekereza ko atari ukubera ko nyine tumeze neza dupanze neza muri ibyo twavugaga urumva ko mwakumvise ukuntu mpanze nabi mwakumvise ugiye kureba mu buryo bw'umubiri umuntu ukuntu apanze ukuntu umuntu aba agomba kuba ameze ndi mu bantu bapanze nabi ariko kubera ko nyine nagize umugisha wo kumenya Imana hari ukuntu nayo igenda nyine rimwe na rimwe ingorora hamwe nawe ikangorora ugasanga mu rugo mukuri dufite amahoro tubanye neza sinzi ukuntu nabibwira tubanye neza birenze ngira ngo ibyo mushobora kuba mudusomamo nonangaha gutya Imana y'umujura riba ibindi bijyanye no kuvuga ngo mushobora kubona amafaranga imitungo ibiki usembije kenshi imitungo nicyo kintu cya mbere sinzi ndareba za mpfu imitungo nkumva birantangaje imitungo niwe ko utagira menshi cyane wenda ariko amafaranga iwe na byambwira ajyambwira akanambwira akamatelefoni kose ureba abantu banditse whatsapp zose ubasubirize kubera ko ufite ubute mbese ngo niwe muntu aramutse mwandikiye ikintu kibi namufata ataraje bibona kuko ameze gutya byose abimpaye ni umurosi uje ibintu byose amafaranga nanjye njya kuri mbese ibintu byose mu by'ukuri ikirenzeho tukagira imana urumva ko nta kibazo kigira imana yo mugisha akaririmbo Thank you.
Amen.
reka dufatanye twese duhuza umutima dusengere pe ariko ndakubwiye na chance perezida y'imyaka ntazi umubare ariko mu mwaka uzabongera ibindi amen ya ndagushimye mana yacu imyaka yacu warabyanditse neza mu gitabo cyawe yuko imyaka yacu yari yanditse mu gitabo cyawe mbere y'uko inabaho turagushimira kubw'iminsi imyaka uhaye Ben umaze turagushimira kuri uyu munsi nubwo birthday yari ejo ariko n'uyu munsi twifatanyije nawo kwizihiza uyu munsi wibuka yuko yavutse turagushimira uwo ari we turagushimira umugisha abereye abantu benshi turagushimira by'umukoresheje mu guhimba indirimbo kandi turagushimira n'ibindi biri imbere turagushimira ikupure yabo kandi turagushimira imigisha wabahaye bajye batanga ubuhamya bugafasha benshi bugakomeza benshi n'uno mugoroba no kuba honest ndagabwira abantu atari ko muri ibintu byose simbishobora reka bifashe benshi kandi turabasengeye twavuzeho umugisha umugisha wo gukundana umugisha wo gufatanya umugisha wo gukomeza kugendana kandi kugirira umugisha mu byo wabahaye umugisha byose umugisha mu bana babo kwa wabahaye bakababera umugisha bakababera umunezero